Yes, reka duhere ku nkuru abantu benshi batazi kuri uyu mukobwa Micky wamenyekanye hano mu Rwanda mu gukina sinema. Ubundi by'umwihariko Micky ni umukobwa w'imyaka 22, ariko mama we akaba amaze hafi imyaka 3 afunze kubera bimwe mu bintu yagiye ngo abeshyerwa. Ariko by'umwihariko ikintu cyaje gutungurana ni uko abantu benshi batari bazi ko nyina wa Micky afunzwe, ahubwo ubwo bashwanaga na Regis, uyu Micky akaba ariwe wirukanse ajya ku mateleviziyo akorera kuri YouTube avuga ko nyina afunzwe, ndetse ko kibiri muri bimwe mu bintu ngo Regis yamwangiye. Ariko by'umwihariko nk'uko byagaragaye ndetse nk'uko nawe ubibona kuri iyi foto, ubona ko n'ubundi Micky yari yifitiye undi musore bari bamaze iminsi bari kumwe mu rukundo. Uyu nguyu rero akaba ari umusore uri hano mu Rwanda uzwi nk'umu DJ, turi buze no kumugarukaho tunababwira byinshi kuri we. Ariko by'umwihariko reka tubanze ubundi tumenye ngo Micky ni muntu ki, cyane ko n'ubundi binavugwa ko afite umwana uri kuzuza hafi amezi 11, ugiye kuzuza umwaka, ndetse Regis akaba yari yaranamukunze n'ubundi azi neza ko afite uriya mwana, ndetse akaba yaramwitagaho nka se. Ariko uyu Micky akaba yaravuze ko ubundi se w'umwana ari uyu mu DJ basubiranye mu rukundo. Reka nguhereze ikaze aho tugiye kubana, ngende Isaac Sibomana, gusaba gukora subscribe kuri YouTube channel kugira ngo tujye tubana mu biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Ubundi uyu mukobwa Micky yamenyekanye hano mu Rwanda by'umwihariko kubera gukina muri filime za Killaman. Kuri Big Mind niho yamenyekaniye, ndetse Regis baza gutangira gukundana. By'umwihariko Regis nawe atangira kumuhereza akazi mu gukina filime ziwe, ndetse aza no kumenyekana cyane ubwo Regis bateguraga ama prank agiye atandukanye, bakayakina bakayashyira kuri channel ya Micky. Ariko Micky nyuma y'uko bashwanye na Regis yaje kwitwaza ko muri ino minsi nta ari kuvuga ko ngo Regis yajyaga amubwira ko bagomba kugabura amafaranga yinjiye, ariko Regis we yavuze ko atari byo, kandi Regis yanavuze ko amafaranga akora kuri YouTube ari amafaranga menshi ku buryo nta muntu waba uyakorera ngo ajye kurwana udufaranga tw'amafuti ku ruhande. Ariko uyu nguyu Micky yagomeje ashinja Regis ko impamvu yamwanze ngo ari nuko ngo Regis ngo yaje kumenya ko Micky afite umwana, kandi Regis yaravuze ko uriya mwana yamufataga nk'umwana we, yamwitagaho nk'umwana we, ku buryo mbega byari ibintu byiza. Ahubwo Micky yaje kwitwaza ko impamvu Regis yamwanze ngo ari uko ngo yamenye ko afite umwana. Ariko nawe hano ugahita wibaza ngo ni gute umuntu yaba afite umwana ufite amezi 6, ugakundana n'uwo mukobwa utabizi, cyangwa se umukobwa ufite amezi 6 wari umenyekanye muri sinema kuriya, bigashoboka gute ko umuntu yari kumutereta atazi ko afite umwana? Ibi ngibi akaba aribyo bintu byagiye bicangana cyane, bikaza no kugorana. Regis we yavuze ko bitari byiza ko uyu Micky yatangaza inkuru y'umuryango we, kuko nk'abantu benshi nta muntu wari uzi ko nyina wa Micky afunze. Ariko kuba gushwana kwe na Regis byatumye ajya ku mbuga nkoranyambaga arabitangaza byose, avuza induru nyine, abantu benshi batangira no kubimenya kandi bitabarebaga. Bituma rero abantu benshi bamenya byinshi kuri uyu mukobwa batari banazi. By'umwihariko Regis nawe yahise aboneraho avuga ko impamvu yo kwanga Micky bitari byoroshye ni uko ubwo bajyaga bajyana gusura nyina wa Micky, nyina wa Micky yasabaga Regis kuzita ku mukobwa we, ndetse akita no ku mwana we Micky, akita nyine no ku mwana wa Micky, ndetse akazamubera se mwiza nubwo ise ashobora kuba atazaba ahari. Ibi ngibi Regis akaba yari yarabyemereye nyina wa Micky, ariko bikaza kurangira uyu nguyu Micky agiye ku mbuga nkoranyambaga byose agashinja Regis ko gushwana kwe nawe ari amafuti, ubwo Regis yari amaze kumufatana n'undi musore bari kumuca inyuma, ari we uyu nguyu ubona hano ubu ngubu bamaze iminsi bari kumwe mu rukundo. Icyo bikora abandi bagiye bavuga ngo ushaka kumenya umukobwa burya bya nyabyo wamuha amafaranga, na niko byanagenze. Micky yihenuye kuri Regis ku mafaranga make cyane yari amaze kwinjiza yakura muri ariya mavideo ugereranyije n'ayo Regis yakoreye kuri Afrimax, ayo akorera kuri iriya Regis Skits, mbega nyine ukabona ko aba ari ibintu biba byoroshye cyane kuba wabona ko umukobwa ashobora kugutinya no kukubaha mu gihe wamuhaye amafaranga, akabona niko byanagenze. Ubwo Micky yamaraga kubona amafaranga avuga ko Regis ari imbwa nta kintu amaze, kubera ko nyine yari afite aho amaze kumuvana n'aho amaze. kumugeza. Reka ngushimire twabanye muri kino kiganiro, ngusaba gukora subscribe kugira ngo tujye tubona n'ibindi biganiro byinshi bigiye bitandukanye. Naho njye wakugezaga amakuru ndi Isaac Sibomana. Ciao ciao.